Namakuru ababaje cyane turi ku itariki ya 18 ukwezi no kwa kane uyu mwaka turimo n'ibihumbi 2025 nguhaye ikaze muri aya makuru naguteguriye niho uriho urareba kuri iyo screen yawe imodoka yitambitse mu muhanda urabonamo imodoka zigera muri 3 hari Toyota Vigo hari Avensis ndetse na Ritco ngira ngo iyo Ritco uriho urabona ko yitambitse mu muhanda Toyota Vigo urabona ko yo yasekuye igiti imodoka igashwanyagurika hanyuma urabona Avensis nayo ku ruhande ubona ko nayo yangiritse mu buryo bukomeye cyane. Impanuka yabaye uyu munsi mu gitondo hagana mu masaha 4 n'igice aho iyi modoka ya Ritco yaje kuza kuba yagwa mu muhanda ikitambika. Byagenze gute bimeze gute? Iyi modoka ya Ritco yavaga i Rubavu yerekezaga mu mujyi wa Kigali. Ubwo rero izi modoka zari zigeze mu murenge wa Kanyinya hariya za Shyorongi nibwo izi modoka zakoze impanuka. Imodoka ebyiri zarenze umuhanda ya Avensis ndetse na Vigo zose zarenze umuhanda, Ritco yo yitambika mu muhanda. Iyi mpanuka byagenze ute? Biravugwa ko imodoka ya Vigo pickup yerekezaga i Musanze yagerageje kunyura ku yindi ya Avensis ariko yisanga igiye guhura na Ritco yari iturutse mu kindi cyerekezo. Byumvikana neza ko iyi Vigo ndetse n'iyi Ritco doko byajyaga mu cyerekezo gitandukanye. Ritco yari mu mukono wayo, ubwo ni igisate cy'umuhanda kiva i Rubavu cyangwa se mu karere ka Musanze kijya i Kigali. Ngira ngo urashushanya mu bwonko bwawe ibyo bintu uri buze kuza kuba wabibona. Iyi Vigo rero yagerageje gusubira mu mukono wayo ariko ibyo biba yatinze. Yabonye igiye gusekurana na Ritco kubera ko iyi Avensis ndetse n'iyi Vigo byajyaga mu cyerekezo kimwe, iyi Vigo igakora depasoma kuri Avensis hanyuma igiye ibona igiye gukubitana na Ritco ariko ntibyaje kuza kuba byakunda kuko iyi Vigo yahise umuhanda isekura igiti. Murabizi yo imodoka ziri kudepasa none izi modoka za Vigo uburyo ziba zirukanka n'imvura murabizi ko yabyutsigwa hari umuvuduko mwinshi cyane ku rwego nyine iyi Vigo yirukankaga cyane ubwo yadepasaga iya Avensis yirukankaga ku rwego rwo hejuru. So muri uko kwirukanka rero ibona igiye gusekurana na Ritco, umushoferi wari uyitwaye agira panike, arangije ubwo muri uko gupanika gutyo kubera no gutinda iyi modoka ya Vigo yataye umuhanda irangije isekura igiti. Ngira ngo uragenda ubona amafoto agiye atandukanye uburyo ni imodoka yashwanyaguritse. Imodoka yashwanyaguritse ku rwego rwo hejuru. Hanyuma iyi modoka ikimara kugwa Avensis n'ubundi yerekezaga i Kigali yagerageje kuguma mu muhanda ariko irebana na Ritco. Hanyuma umushoferi wa Ritco yagerageje gukwepa kugira ngo atagongana na Avensis. Urumva muri iyo mpanuka umushoferi wa Ritco abonye Vigo ikubise igiti, ibintu ari ugukwepana gukomesha na urabyumva ari igiye guhura n'iyi Vigo, iyi Ritco yari igiye guhura n'iyi Vigo. Donc abashoferi nyine bose bagize panike ku rwego noneho habaye gukontorora imodoka. Umushoferi wa Ritco agerageza gukontorora imodoka ndetse no gukwepana n'iya Avensis kugira ngo atagongana nayo kubera ko hari habaye ikintu bita panike. Hanyuma umushoferi wa Ritco ananirwa gukomeza kuyobora neza imodoka ihitigwa yitambitse kubera ko n'uyu muhanda wanyereraga cyane. Bimwe nakubwiye uburyo nyine umuhanda wanyereraga ndetse n'iyi Vigo kwirukanka gutya no kunyerera gutya, hanyuma birangira iyi modoka yitambitse mu muhanda gutya. Nabonye amafoto agiye atandukanye abantu bakomeretse, hakomeretse abantu ndetse harabakomeretse bikomeye cyane bari muri iyi Ritco. Birumvikana imodoka n'uburemere ifite kwikubita mu muhanda, gusa cyakoze ni no gushimira Imana kubera
wenda hiyi mpanuka iba yabereye kuba imodoka ibitahise imanuka hasi mu manga k'ibyabaye kuri bisi ya internationali, ariko wumve ibi bintu biteye ubwoba. So usibye bakomeretse mu buryo bukomeye bahise boherezwa mu bitaro kugira ngo bitabweho mu bitaro bya Kanyinya ndetse no mu mujyi wa Kigali, abari muri iyi Toyota Vigo uko ari babiri bahise bapfa. Ni nabo babarurwa ko aribo baguye muri iyi mpanuka, ariko urebye ukuntu babakuye muri iyi modoka nyine yakubise igiti, mw'abantu mwe byari biteye ubwoba, byari biteye ubwoba. Ira 26 gukuramo abantu, urabona igice giherereye imbere uburyo mu by'ukuri cyabaye cyangiritse ku buryo bukomeye. Ni ibintu byari biteye ubwoba ku rwego rwo hejuru. Ni impanuka abantu benshi bari gukomeza kugarukaho, ariko kandi impanuka ikurikira inama za polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe umutekano mu muhanda kwirinda muri ibihe by'imvura kugira ngo doko mu buryo bwo kwirinda impanuka. Nk'abantu mwe birababaje. Umuvugizi w'ishami rya polisi rishinzwe umutekano mu muhanda SP Kayigi Emmanuel yiyemeje iby'impanuka, avuga ko yatewe na Vigo yari ku muvuduko mwinshi, yanyuze ku yindi modoka nabi itareba aho iri kujya. Yavuze ko ahanini ari byo bikunda guteza impanuka, ati ibi bintu nibyo bikunda guteza impanuka cyane. Turasaba shoferi kwirinda umuvuduko nk'uwo no kunyuranaho ahatemewe. Iki kintu umuvugizi ari kuvuga ku depasoma, kunyuranaho gukozwe nabi. Why? Kunyuranaho, always kunyuranaho, abantu bakanyuranaho. Yes, nk'uko byiyumve rero iyi ni inkuru ibabaje, inkuru iteye agahinda y'impanuka yabereye muri uyu muhanda uturuka Kigali werekeza Musanze, aho imodoka zahuye zikagongana ndetse hakaba ari abantu benshi bakomeretse, abandi bakaba bahasiga ubuzima. Wakibaza ngo byagenze bite ko muri iminsi ari kugenda haba impanuka nyinshi mu buryo budasanzwe? Wakibaza ngo byagenze bite, kubera iki abashoferi muri iminsi bari gukora amakosa menshi ashyira ubuzima bw'abantu benshi mu kaga? Ese biri kugenda bite? Ese nuko bibagiwe cyase badohotse ku mategeko yo mu muhanda? Nkuko rero ubonye yuko uwo mushoferi wari utwaye iyo pickup yakoze amakosa akomeye, agashaka kudepasa mugenzi we, kandi mu by'ukuri ari mu cyerekezo yuko izindi modoka ziri kumanuka. Nago rero yitegereje ngo arebe byabashije kuba byamuviramo urupfu na mugenzi we bari kumwe, ariko nakundi no kwihangana abantu bagakomera. Ariko nyabona mugerageze mwubahirize amategeko yo mu muhanda, kuko ubuzima ni ikintu gikomeye. Ubuzima ni ikintu kiruta ibintu byose. Ubu ngubu rero abakomerekeye muri iriya mpanuka bakomeje eshatu zose zisanga zageze hasi, kuko uyu mushoferi yahise agira igihunga cyo ku kigero cyo hejuru, bituma izo modoka zose zihita zigwa. Bamwe bahita bahasiga ubuzima, ariko nta kundi reka tuvuge ngo Imana ibakire mu bayo. Ariko nyabona mugerageze mwitwararike mu muhanda, dore ntabwo ibintu biba byoroshye. Ubuzima ni ikintu kiba gikomeye, kandi ni nayo mpano iruta izindi. Ubwo rero natwe turabashimiye mwebwe mudahwema kudukurikirana kuri uyu muyoboro mugari On Top TV. Ahangaha ni umuyoboro ukuraho amakuru meza kandi yizewe kandi ukayabonera ku gihe. Ndagira ngo rero nawe nkwibutse, niba ari ubwa mbere ugeze hano, nyaboneka gira vuba ukore subscribe, kuko dore waracikanwe ku buryo buhambaye, amakuru yaragucitse cyane. Ariko nanone twakubwira ngo narirarenga, umunsi uraba umaze kwiyunga natwe. Amakuru meza, amakuru agezweho urajya uyabonera ku gihe, kandi uyabone mu buryo bukoroheye kandi uburyo bwizewe. Turagushimiye cyane rero udahema kudukurikirana umunsi ku munsi. Tukwibutsa yuko ibiganiro byacu ari akagaruka, tubonera no kugusezera tukwifuriza amahoro n'imigisha bituruka ku Mana. Ubwo rero abahuye n'ibyago, abababaye, abihebye, mukomeze kwihangana, kandi nawe wishimye ukomeze usabire abababaye. Ejo ubuzima niko bugenda, nakundi. Reka dukomeze twihanganishe imiryango yabuze ababo n'abakomerekeye muri iriya mpanuka yabereye hariya mu mujyi. Turabashimiye rero cyane mwebwe mudahwema kuba mwadukurikirana ku muyoboro mugari On Top TV.